ntago ari shyashya, njye se n'ubwa mbere mbonye bihabera, n'ubwa kabiri, n'ubushize twigeze tubana nabwo umurambo wahaguye. Ndeka bahicira, ubushize bahiciye umuntu nko muri aya mezi, kuko bimaze kubyumva nk'inshuro enye. Isano. Mu rukerera rwo kuri uyu wa 16 z'ukwezi kwa 11 mwaka w'2021, mu murenge wa Bumbogo mu kagari Kangara ni mu mudugudu w'Ibirembo, haje kugaragara umurambo ariko bitabashije koroha kugira ngo imyirondoro y'uno murambo imenyekane. Nk'uko tubikesha bagenzi bacu bo kuri televiziyo ya BTN, abaturage barahanga bagerageje kuvuga uko babibonye, bavuze yuko atari ubwa mbere muri kano gace kabo haba hagaragaye mu kibazo nk'iki. Ibi ngibi binakurikira yuko mu gihe kitarenza amezi 7 cyangwa 8 nabwo twari twabagejeje inkuru y'amabandi yari yagerageje gusagarira umuntu waruci y'amabandi yagerageje gusagarira umuntu wacungaga umutekano, ndetse ubwo yari yaje gukurikira bamwe mu babandi yari ari muri kano gace yari yarayoguje abantu abatira ibyuma ndetse anakora ubugizi bwa nabi bugiye butandukanye. Nk'uko byasobanuwe muri ayo mezi atambutse icyo gihe ayo mabandi yagerageje gusatira uwo muntu, ko byasobanuwe rimwe muri ayo mabandi ngo nibwo ryaje guhita riraswa amasasa agera muri atatu ubundi rigwaho ngaho. Ibi bisa neza n'ibyo abaturage basobanuriye abanyamakuru bagenzi bacu bo kuri BTN, bavuga yuko bakeka yuko ari amabandi ashobora kuba akora ubugizi bwa nabi muri kano gace akambura abantu ndetse bikanabaviramo kwicwa. Rero twanyuze mu gitondo tubona abantu bashungereye hari nka saa 12 gutyo, natwe tuhanyuze tugiye kureba icyo bashungereye tubona ni umuntu wahaguye. Mu by'ukuri ntabwo twamenye uburyo yahaguye, ntabwo tuzi niba hamwiciye cyangwa se bahamutaye, natwe nibwo buryo twabibonye nabwo buryo turahangaha. Mubonye saa 11, saa 11 n'igice, saa 12 ni amabandi yambura abantu, kuko abantu bapfa ni ababa bagerageje kwamburwa, noneho babura icyo bamburwa bakicwa cyangwa se ibyabo bakabijyana. Ibibazo turi kugira bitugwirira, ntabwo ibi bintu byo kuba bakwica umuntu ari ibintu bibera ahangaha, babikorera kure bakaza kwitwaza ahangaha kuko haba hatabona, bakaza kuhata umuntu ntabwo bibera ahangaha. Nubwo hatabona natwe turahanyura ariko ntago bigaragara ko uno muntu yiciwa ahangaha. Mu Birembo haba hari abana b'abantu baba bari kunyura ahangaha nubwo haba hatabona, n'ubushize imodoka yaraje iparika ahangaha ariko nza gusanga ari abana bari basinze bayigongesha igishyitsi, ariko njye nari ndi guhita ngenda ndeba ko hari ikintu bataye mbona nta kibazo kishize, kuko ubushize be batoye umuntu hari ahipfo ngira ngo ni umuntu bahataye, bakurikirana bahita basubira mu modoka baragenda. Rero ibigaragara aha hantu ibihabera ntabwo bibera aha, bitwaza ijoro babikoreye iyo ngiyo kure mu mazu yabo bakaza kubitwerera aha ngaha muri iri shyamba, ntabwo bibera aha ngaha. Bo baza ntabwo bamwicira aha, bamwicira ahandi bakaza kumutaha uko bigaragara, kandi n'undi wese niko yabibona. Umuntu nta hantu bamunigiye ngo ataka n'abantu batuye ahangaha, abantu baba bagenda ahangaha bara ni abatuye aha hepfo, hano haba umuzamu. Rero ibigaragara ntabwo uyu muntu yiciwe aha, bo bamuzanye mu modoka bashyira hariya bahita bongera barigenda. Icyo nsaba nka leta, njye ntabwo ndasaba abaturage, ndasaba leta kuko leta ni abaturage. Icyo nsaba leta, turashaka umutekano w'aha hantu ugaragara, hakabona hagakinguruka, mbese hakanaturwa bigaragara ko haba abantu rwose nijoro, ubu ubona ari nko mu mwijima urenze ukwemera, no kuhanyura bamwe turahakwepa tukinyurira mu zindi nzira. Nibyo bibazo dufite aha ngaha. Mu by'ukuri bikorerwa ahandi, bakabizana bakabitwerera hano, iba inshuro ya gatatu sibyo, kuko hano haba umuzamu, ntabwo bakicira umuntu hano ngo umuzamu abure kubimenya. Hano haba sitasiyo, haba hari n'abasekirite n'abantu baba bari kuri sitasiyo, na hano hari abaturage hano haruguru. Ibi bintu baraza bagafata abantu bakabicira mu misozi, bakavuga ati kuva hano ari ahantu ho mu gihura asa atari n'umucyo, ari umwijima, reka twe tuze tumutangaha abaribo bazamutoragura bajye kumushyingura. Gusa icyo twasaba ubuyobozi nibahashyire umutekano bakazirondo, kugira ngo n'ejo hatazagira abantu bitwikira ijoro bakaza kuhashyira kuhata umuntu, ugasanga kibaye igitutsi muri uyu mudugudu no muri uyu murenge. Icyo ni cyo twasaba ubuyobozi ko yabidufashamo.
bajya babona n'umuntu hacaracara bakamubaza impamvu hacaracara icyari kuhakora bikitirirwa twebwe bikitirirwa umurenge wa Bumbogo ugasanga ni twebwe tugiyeho igitutsi cy'uko abantu bicirwa i Bumbogo turi n'umurenge wa Bumbogo kagari kangara mudugudu n'ibirembo rero twanyuze mu gitondo tubona abantu bashungereye hari nka saa kumi n'ebyiri gutyo natwe tuhanyuze tugiye kureba icyo bashungereye tubona ni umuntu wahaguye mu by'ukuri ntabwo twamenye uburyo yahaguye ntabwo tuzi niba hamwiciye cyangwa se bahamutaye natwe nibwo buryo twabibonye ni nabwo buryo turi ahangaha ntabwo twabashije kuhagera ngo tumwitegereze ariko nanone nkurikije ko nabibonye igihe ntabwo mbona ko yiciwe ahangaha mbona ko yicaye kuko nta gikomere nta kintu ubwo tutabashije kumwegera ariko mbese buriya polisi wenda ishobora kubyitegereza ikaba ariyo yamenya ukuri kurusha uko twebwe twakumenye nabyo birashoboka kubera ko ahantu ntabwo ari shyashya ngese n'ubwa mbere mbonye bihabera n'ubwa kabiri n'ubushize twigeze tubona nabwo umurambo wahaguye nabwo nuko tutamenye amakuru neza ngo tumenye ngo niki cyamwishe wenda polisi niba ibizi neza ariko njyewe n'ubwa kabiri mbibonye n'ibisambo byo hano biravugwa ko ari ibisambo ariko njyewe n'ubwa kabiri mbonye umuntu wahaguye njyewe icyo nabasaba nka muri metero wenda nka 50 uvuye hano hari posti rondo nasaba ko posti rondo bayimura bakayishyira nk'ahangaha nabyo hari icyo byamara tugire moro pasifike nanjye uko ubibonye niko mbibonye uhageze nkagera ngiye ku kazi baraduhagarika abadamu bamwe hariya nibo bambwiye ati hano haguye umuntu hapfuye umuntu ubonye saa kumi n'imwe n'igice saa kumi n'ebyiri bikunze kubaho mu gihe cy'impera z'umwaka bikunze kwicwa kuva abantu imirambo iza bakayiharambika abandi bakabahicira ubushize bahiciye umuntu nko muri aya mezi kuko bimaze kubyumva nk'inshuro enye ahantu nta mutekano boni byanze bikunze n'amabandi yambura abantu kuko abantu bapfa n'ababa bagerageje kwamburwa noneho babura icyo bamburwa bakicwa cyangwa se ibyabo bakabijyana mu byatangajwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bumbogo nabwo yavuze yuko imyirondoro y'uru muntu itaramenyekana ndetse n'icyateye runo rupfu cyari kikiri kwigwaho ubwo iyi nkuru yatunganywaga yabisobanuye mu buryo bukurikira natwe aya makuru twayamenye mu rukerera rw'uyu munsi ko hari umurambo tutari twamenye imyirondoro yawo hano tuza rero turi kumwe n'inzego z'umutekano kugira ngo dukurikirane tumenye ikibazo uko cyaba giteye kugeza ubu rero nk'uko mubibona turi kumwe na ribu na polisi bacyarimo dukurikirana ikibazo ntituranamenya imyirondoro ye nyirizina kugira ngo iperereza rikomeze hashakishwe no kumenya impamvu z'uru rupfu ibyo nabyo biracyari gukeka kuko no kumenya ngo n'uwo muri uyu mudugudu cyangwa se inzego zifitiye uburenganzira kugira ngo menye ngo ninde no kureba ibyangombwa bye nibwo zihageze ubwo bivuze ngo ribu nirangiza gukora akazi kayo nibwo tumenya nyirizina ngo ni umuhe mudugudu ashobora no kuba bamukuye hano nk'uko bivuga cyangwa ashobora kuba ari no mu mudugudu wundi wa hafi aha ntiturabimenye ariko mu kanya gato turaza kumenya amakuru yose muri rusange umutekano wifashe neza kuba umuntu yapfuye nyine ni ikibazo kiba cyabaye ntawavuga ko umutekano utahungabanya ariko muri rusange umutekano usanzwe wifashe neza umunyamabanga nshingwabikorwa yakomeje avuga ko icyo basaba abaturage ko ari ugutangira amakuru ku gihe no gukumira ikibi mbere y'uko kiba abaturage cya mbere basabwa gutanga amakuru ku gihe kugira ngo dukumire icyaha icyo ari cyo cyose gutanga amakuru ni ingenzi ku muturage we wese agafatanya n'inzego izo ari zose kugira ngo tubashe gukumira aho kugira ngo tuze dutabaye ikibazo cyamaze kuba nk'iki
Nagace abaturage bakunze kugaruka bavuga yuko hari abantu bakunze kugaragara mu dutsiko two guteza umutekano mukeya, ndetse bakunda no kuvuga yuko bashobora kuba bakwambara ku manwa y'ihangu. Ubwo twaganiraga mu minsi yashize bakaba baravugaga yuko bari gutabaza bavuga yuko ubwo icyo gihe muri ayo mabandi hari yari yafashwe ngo hari yari yasigaye, ariko bakaba bari bafite impungenge yuko n'ubundi uko byagenda kose nayo ntibatayafata yakiri ashobora kuzagira ubuzima bw'abazivugana mu minsi zakurikiraho. Abari badutangarije bari banagize ubwoba bavuga yuko bagomba gutangira gucungirwa umutekano hakiri kare. Turabashimiye cyane ku gukomeza kubana natwe mu nkuru zacu ndetse n'ibiganiro. Dusubira ubuta. iSANO.